umuyobozi wa gahunda avuze ijambo rimwe ngo umuryango ngo na Yesu baje kumushaka aravuga ngo umuryango wanjye bakuru barumuna banjye ni aba ngaba turi kumwe. Yesu ashimwe cyane. Icyo ni ikintu gikomeye cyane cyo kumenya isano dufitanye. Ariko nanone ubwo icyo gihe Yesu yari mu rusengero, ni ukuvuga yuko abo yabonaga nk'umuryango we, abo yabonaga nk'aho bari related nawe, n'abo ngabo yabonaga basangiye ijambo ry'Imana. Umupapa waraho yari umuruta, yamubonaga nka se, umuto yamubonaga nka murumuna we, umukuru akamubona nka mukuru we, umubyeyi akamubona nka nyina. Uko niko, icyo ni cyo itorero ryatuzaniye. Itorero n'undi muryango uduhuriza hamwe, tuvuye mu miryango itandukanye, mu moko atandukanye, indimi zitandukanye, ibihugu bitandukanye, maze tugahurira hamwe, tukambara izina rimwe, tukarya indyo imwe, ariryo jambo ry'Imana rikatwigisha guhindura, kugira imitekerereze imwe ijya mu ijuru, rikadutoza umuco umwe ari wo wo gukundana. Haleluya! Iyo niyo misiyo y'itorero. Itorero ni amahirwe isi yahawe. Itorero uyu munsi turaza kuganira ku itorero. Sinzi impamvu ibi ngibi byahuye n'icyigisho numvaga Imana yashyize ku mutima, kandi mu by'ukuri naryo na ijambo ryigishijwe mu gitondo kandi mu buryo butateguwe hamwe. Itorero ni ikintu gikomeye cyane. Iteka ryose ntuzajya wumva uri mu itorero ujye umenya neza yuko uri ahantu haruta ahandi. Ujye umenya neza yuko uri ahantu. Kuba mu itorero biruta kuba muri resitora, kuba mu itorero biruta kuba mu gitaramo, kuba mu itorero biruta kuba mu muryango wawe. Dawudi yaravuze ngo kuba mu nzu y'Imana mu itorero umunsi umwe ngo biruta ahandi hose n'ab'imyaka igihumbi. Haleluya! Kuba mu itorero, ese itorero ni iki? Ndashaka kugira ngo tutekereze impamvu aho hantu twaharutisha n'ahandi. Ni iki dukura mu itorero? Ese itorero ni iki? Iyo tuvuze itorero ni iki kiza mu matwi yawe? Iyo uje mu itorero ni iki kiba kikugenda? Nibuka kera tutaramenya Imana, hari igihe wagiraga umwambaro mwiza ubereye bakuguriye nk'urukweto rusha, ukumva ntiwategereza ngo buce kugira ngo ujye mu itorero, ariko intego utari ugusenga ahubwo ari kugira ngo wigaragaze. Cyangwa se abantu ari abana, hari igihe umwana ategereza ngo ku cyumweru kigera agende ajye kwirebera Friends, abo bahirirwa bakina, ajya kureba utu video turi fan, no akagenda. Ariko intego yashyiriwe mu itorero atari iyo agiye gusanga. Iyo tuvuze itorero, itorero ni iki? Reka nsabe umusomyi adusomere mu gitabo cy'Itangiriro kuva ngiyo microphone imbere, Virgil, dusomere igitabo cyo kuva ibice 30 umurongo wa mbere kugeza ku wa 10. Itorero ni iki dukura mu itorero? Itorero ni iki? Ese uruhare rwawe ni uruhe mu itorero? Itorero habamo iki? Hakorerwamo iki? Ese ibyateganyirijwe mu itorero ujye ubitaha? Haleluya! Reka twumve itorero maze turaza gukomeza somere. Kuva ibice 30 guhera ku murongo wa mbere. Kandi uzawaze igicaniro cyo kuzaho. Iyo microphone. Kandi. Haleluya. Kandi uzabaze igicaniro cyo kuzaho imibavu, ukibaze mu mushita. Uburebure bwacyo bw'umurambararo ube mukono umwe, n'ubugari bwacyo ube mukono umwe, kingana impande zose. Uburebure bwacyo bw'igihagararo ube mikono ibiri, ukibazanye n'amahembe yacyo.
kiyagirizeho izahabu nziza hejuru yacyo no mu mbavu zacyo impande zose no ku mahembe yacyo kandi uzakiguteshe mu rukundo w'izahabu ugicurire ibifunga bibiri mu izahabu ubishyire munsi y'umukono wacyo mu mbavu zacyo zombi ku mpande zacyo zombi aba ariho ubishyira bibe ibyo gusesekwaho mu mijisho ikiremerezwa iyo mijisho uyibaze mu mushita uyiyagirize izahabu ukegereza umwenda ukingiriza ya sanduku y'ibihamya kiba imbere y'intebe y'inkongerero iri hejuru y'ibyo bihamya aho nzajya mbonanira nawe Aroni ajya cyoserezaho imibavu y'ikivange uko bukeye mu gitondo uko agiye gutunganya ya matabaza ajya yose kandi nimugoroba kuko Aroni agiye gukongeza ayo matabaza ajya yose imibavu itavaho iri imbere y'Uwiteka mu gihe mu bihe byanyu byose ntimukacyoserezeho imibavu iciye ukundi ntimukagitambireho igitambo cyoswa kitagabanijwe cyangwa ituro ry'ifu ntimukagisukeho ituro ry'ibyo kunywa Aroni aho abongerera ku mahembe yacyo impongano rimwe uko umwaka utashye amaraso y'igitambo gitambirwa ibyaha cy'impongano aba ariyo ahongerera icyo gicaniro rimwe uko umwaka utashye mu bihe byanyu byose icyo gicaniro ni icyera cyane cyerejwe Uwiteka amen Yesu ashimwe cyane uru ni urusengero rwari ruyobowe n'umushumba Mose Abayisiraeli bamaze imyaka 400 mukaga babayeho mu buzima bw'ubata batagira igihugu batanagira n'itorero ariko kutagira igihugu byo byafashe imyaka 1000 imyaka 1000 Mose avukira muri ako kaga avukira mu gihugu kitari iki kandi ari umwana wo mu batambyi ukuvuka kwacu ntitubigiramo amahitamo uri we mu mubiri aho wavukiye igihugu wavukiyemo ndetse n'icyo isi itwita ngo namo nta muntu umwana w'umuntu ujya ugira uruhare ngo agire choice y'icyo azabyo wavukira habi wavukira heza ariko uvuka wese avuka ari mu bwami bw'Imana haleluya Mose yavukiye mu kaga gakomeye cyane ubwo abo mu rungano rwe bitwaga amateka ye murayazi uburyo yahishwe kuva ariko akivuka Imana ikamuhisha ibonyeho aho imuhishe ibona ko ari kuhababarira ijye imuvanayo noneho ijya kumuhisha mu maboko y'umwanzi we haleluya imuvana aho yari imuhishe ijya kumuhisha mu nzu y'umwanzi we yo Imana izagukoresha ako kantu ko gutekereza ko Mose uzayobora ubwoko bw'Imana uzatabara abana b'Imana bari kubabara ikamujyana mu rugo rw'uri kubica uri kubatoteza ni isomo rikomeye cyane mu buzima bwacu riduha gutuza yuko icyo Imana yakuvuzeho umugambi w'Imana Satani yaguhagurukira ataguhagurukira Satani ntiyakubona kandi kureba amen Mose abikwa mu rugo rwa Farawo igihe kiragera Imana itangira gukoresha ubuzima bwa Mose
Imana yakuremeye kugira ngo ikoreshe ubuzima bwawe nk'uko byanditswe mu gitabo cya Yeremiya ngo yakuremanye umugambi ukomeye ikurema mu shusho yayo ikuremera ngo igihe cyageze rero cy'Imana iraguhagurutse yashobora kuguhagurukiriza mu bibazo uwo Imana ihagurukije imujyana i Kanani aca inzira y'ubutsa haleluya ubushize twaganiye ku mateka ya Yosefu Imana yari ifiteho inzozi zikomeye cyane ariko imucisha inzira yitwa makusi imucisha inzira yitwa mu myobo imucisha inzira zitandukanye uwo Imana izakoresha aca hakomeye Mose arategurwa bigeze igihe aba mukata aba ku misozi yihisha aho Imana yaje kumusanga maze imaze kumuhagurutsa imuha itorero navuze ngo itorero Mose Imana yamurokoye kugira ngo imukoreshe mu kurokora ubuzima bw'Abanyayisiraheli bose bari kubabarira mu Egiputa amen Imana imwubakira inzira y'itorero kuko aba Bayisiraheli bose bari bababaye hari strictire byagombaga gucamo hari inzira yagombaga gucamo kugira ngo bave mu nzira y'uburetwa kugira ngo bave mu nzira y'ibiboko kugira ngo bave mu nzira y'ubuhunzi asigaye bagiye mu masezerano y'Imana Imana yateguye protocol yubaka ngo ahantu bari noneho Imana irabahagurutsa ibwira Mose ngo nibamukurike baragenda igihe bagendaga itorero rya mbere ryari mobile amen ntabwo ryari itorero ryubatswe nk'iri ngiri iri ryubatswe gutya kuko ryari kuko turi mu mahoro turi aha ngaha ariko itorero rya mbere ryari ihema ryari ihema kuki kuko ni itorero ryabaye mu gihe cya mobile igihe cyo kuva mu Giputa bijya mu Kanani kandi aho bagombaga kuba hose bagombaga gusenga ubwo rero bashatse ikintu gihinika ikintu bahubaka maze baragenda ngo ahantu hose bageraga bagakambika ngo bubaka igihema ihema y'Imana ikaba hagati yabo Imana itanga instructive itanga uburyo iryo torero ryagombaga kuba ndashaka kukubwira ngo itorero mu murongo w'Imana ni igitekerezo cy'Imana ntabwo ari igitekerezo cy'umuntu ngo Imana muri iki cyanditswe tumaze gusoma Bibiliya iratubwira ngo Imana ibwira Mose uko ayubaka ihema noneho muri iryo ihema hagombaga kubamo n'isanduku Imana imubwira uko agomba kubigenza ndashaka kuvuga ngo nituvuge itorero ngiye kuzavuga ku itorero ariko nzarinonosora mu buryo butandukanye nzavuga ku mutambyi mvuge ku gitambo haleluya nzavuga ku mutambyi mvuge ku gitambo mvuge n'ahera hejejwe Imana itorero ryo musezerano rya kera ryagiraga ibyumba bitatu icyumba cya mbere navuze ngo aho itorero riba ni Imana ihagera Imana ngo yari yarabwiye Mose ngo aho bazajya bakambika hose bashyireho iryo hema kandi iyo hema niryo ryabagamo iyo sanduku yubatswe yashyizweho izahabu seromuko Imana ibishaka Abayisiraheli barazaga Mose umushumba w'iryo torero yaragendaga akajya gusenga yaza azanye ibyo Imana yamubwiye ngo Abayisiraheli bakaze noneho umva ahangaha ngo Abayisiraheli nubwo babanaga n'Imana nubwo babanaga hamwe n'ihema ry'Imana ariko ngo bakomeza gukora ibibi kuko iki gice tutangiriye ku murongo wa munani somye imirongo ya mbere ibanza ngo batangiye gukorwa ibigirwa bakomeje gukora ibigirwa ibyangwa n'Uwiteka maze Imana ibwira Mose ngo niyimure ihema arivane muri uwo mudugudu arijyana ahandi hantu noneho abantu bazajye bava iyo mu ngo zabo base bazanye ibiti
gitambo bagiye basanze ihema kuriye haleluya hari igihe kubera kutumvira imana icyo waboneraga ubusa ugizwe n'abatanze ikiguzi ubwo abayisraeli batangira kujya Mose ngo imana iravuga ati imana uko Mose muri iki gisi cyanditswe tumaze gusoma ngo uko Mose yavaga ku musozi ngo abayisraeli basohokaga mu ngo za kuko ntibari bemerewe kugera mu rusengero ntibari hemerewe kugera hera y'imana bagaharara kugarara mu miryango y'amahema ya Mose ngo akagenda ubwo yabaga kuko mbere yuko Mose abwira abayisraeli imana nawe yashaka yagombaga kumushyira ahantu h'umwiherero ngo ikamutegeka kujya ku gasozi ako gasozi Mose yagiyeho nta hene yakarishagaho nta tungo ryakarishagaho yabagaho wenyine bibiliya ndetse inavuga n'iminsi Mose yagendaga amara ngo iminsi 40 na majoro 40 Mose asera ngo noneho yamanuka akamanukana kubara kurabagirana kw'Imana ngo noneho hamwe n'abayisraeli babonaga ngo aho Mose yahagararaga imbere yabo ngo igicu kigahagarara hejuru ye haleluya abayisraeli bagasohoka mu mahema bagahagarara mu miryango urusengero rwagiraga umutambyi mukuru watoranyijwe n'imana hakaba n'abatambyi mu gihe cya Mose yari afite ba Yoshua na ba Kalebu abo batambyi navuga ko ari bo badiyakoni b'uyu munsi wa none abo batambyi bari babereyeho gutegura navuze ngo ndavuga urusengero noneho ubwo ninjiye noneho mu rusengero reka turebe ibikorerwa mu rusengero amen urusengero rwatambwagaho rwatambirwagamo ibitambo ibyo bitambo hari abari barateganyijwe gutamba ibitambo hari abari barateganyijwe gutamba igitambo hari abari barateganyijwe gutunganya ibitambo abantu bose abo bayisraeli bose ngo bategekwaga kuzana amaturo yo ku impongano ku bw'ibyaha byabo iyo tuvuga urusengero uzajya wumva imana ubone wowe ubone umutambyi wumve ko urusengero ubone ko niba ugiye hari imana ijambo ry'imana riravuga ngo ntawugera imbere yanjye ngo atahe uko yaje haleluya niba ugiye imbere y'imana umenye neza ko urahakura amahirwe n'ubuntu abayisraeli rero ngo bazanaga ibitambo byabo kuko urusengero rwabaga rufite ibyumba bitatu icyumba cya mbere cyo gutunganyirizamo icya kabiri cyo gushyiramo ibyo byatunganijwe icya gatatu hakaba hera cyane habaga umutambyi akahaba iminsi akahamara umwaka akahamara igihe adasohoka ashaka mu meza mu maso y'imana yabumbura akanwa kuko niwe wari ufite access niwe wagiraga ububasha bwo kwakira imbaraga zirinda abayisraeli maze akazi bashikiriza abo bayisraeli nabo bemeye kuva mu mahema yabo kuko hari abatabishaka haleluya bemeye kuva mu mahema yabo bakaza no kwizera kwabo bakaza kumva icyo Mose umugaragu w'imana yavuze uyu munsi wa none navuze ngo mu rusengero niho duhura n'imana ariko hari abataza gusenga kubera impamvu zabo hari abataza gusenga kubera ko batabishaka hari abataza kubisenga bagahitamo gusigara mu ngo zabo uwo muntu ntabwo wamuhwanya n'umuntu wagiye gusenga haleluya urahirwa rero kuba uri mu bagiye gusenga kuko ntabwo waje kureba umwana w'umuntu waje bayitaga mu ihema ry'ibonaniro haleluya ubu turi mu ihema ry'ibonaniro ihema ry'ibonaniro ni ihema umuntu aza akazana ibye ijambo ry'imana ravuga ngo yemwe abarushe n'abaremerewe nimusange ndabahura yesu ashimwe cyane ihema ry'ibonaniro ni ihema abo mu isezerano rya kera bazanaga imitwaro yabo bakazana ibyaha byabo maze bakaza bakingima bakageza ku batambyi abayitambyi bakabiyingira ku Uwiteka maze bakababarinda ibyaha byabo
niko isezerano rya kera ryakoraga niko kamara ku rusengero abantu kuko mu isezerano rya kera yurusomye usanga abo imana yicaga ku kanya kubera ibyaha byabo mu gihe cya Sodoma na Gomora n'ibindi bihe byose hari igihe cyabayeho gikomeye cyane ariko abayisiraeli kubera kuba bari bafite amahirwe bari bafite itorero bari bafite ihema ry'ibonaniro bari bafite isanduku iyobowe n'umugaragu wayo Mose babagiriraga ubuntu bakagenda bya bindi byatukura tugatugutuku bagatamba ibitambo maze bikacogora bikababarirwa umujinya w'Imana ukagabanuka kugabatambye ubu rero ndigiye guhuza itorero ryo musezerano rya kera n'itorero ryo musezerano rishya dusomere dusomere Marko ibice 15 umurongo wa 38 Marko ibice 13 umurongo wa 38 Marko ibice 13 umurongo wa 38 umurongo wa 38 ibice 15 Umwenda ukingirije ahera cyane ngo utabukamo kabiri uhereye hejuru ukagera hasi noneho simbuka ujye mu byahishwe udusomere Abakorinto ba mbere ibice 3 umurongo wa 16 kugeza ku wa 17 maze gufunge bibiri ibice 3 umurongo wa 16 kugeza kuri 17 Abakorinto ba mbere ibice 3 umurongo wa 16 Nimuzi yuko muri urusengero rw'Imana kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe umutsembe urusengero rw'Imana Imana izamutsemba kuko urusengero rw'Imana ari urwera kandi urwo rusengero ni mwe. Amen. Yesu ashimwe cyane. Aha Bibiliya tubwiye mu isezerano rya kera urusengero rwitwaga ihema ry'ibonaniro. Ihema ry'ibonaniro ryabagamo isanduku y'isezerano. Isanduku y'isezerano yarindwaga na Mose. Abantu bazaga, abakristu bazaga, bazanye ibitambo byo gushima, bazaga baje gusaba, bazanye ibitambo byo gusaba imbabazi. Haleluya. Aha Mose ariko ntabwo bari bemerewe kugera ahera ry'Imana. Ariko Yesu amaze kuza. We yazanye ubundi bubasha n'ubundi bw'ubuntu. Araza ngo igihe yabangaga amaze kuvuga ngo byose birarangiye. Kuko icyatandukanyaga abantu n'Imana byari ibyaha byabo by'inkomoko twavutsemo ariko Yesu amaze kuza akambara ibyaha byacu akabambwa ku musaraba maze akavuga ngo byose birarangiye maze isi igahinda umushyitsi kuzimu kugahinda umushyitsi ibituro bikameneka abapfuye bakazuka ngo babona mu rusengero umwenda ukingirije ahera n'abanyabyaha batagombaga kugera utamutsemo kabiri kuva hejuru kugera hasi ngo maze nibwo Yesu yavuze ngo byose birarangiye ati umutima arataha maze guhera uwo munsi isezerano tuhawe mu Bakorinto ba kabiri twebwe umwana w'umuntu urusengero ruva mu hema noneho ruhinduka imibiri yacu. Yesu ashimwe cyane. Imana ntabwo yatangiye mu isezerano rishya ntabwo ibonekera mu hema ahubwo ibonekera mu buzima bwawe. Yesu ashimwe cyane. Ngo duhinduka urusengero rw'Imana umwuka w'Imana twahinduza urusengero rw'Imana gute kuko icyo gihe urusengero umwuka w'Imana wabaga ku mugaragu wayo watoranyijwe umwuka w'Imana yakoreraga mu hema ariko ku bwa Yesu agiye gusubira mu ijuru yaravuze ngo ntabwo nzabasiga mwenyine nzabasigira umufasha uzabashoboza. Haleluya. Uwo mufasha azabashoboza mu ntambara muzahura nazo uwo mufasha azabashobora kubigisha ibyo mutumva uwo mufasha azabashobora bazabarwana intambara zanyu
uwamufasha azaba kwanirira imitego yose ya Satani kandi uwamufasha yitwa Mwuka Wera. Uwo ni we turi guhamya iyo tuvuga gukomera kw'Imana, iyo tuvuga ibitangaza twakiriye ni ukubera imbaraga za Mwuka Wera. Mwuka Wera ni we mbaraga zacu. Mwuka Wera ni we utuma tugaragaramo ububasha budasanzwe. Ndashaka ngo umusomyi adusomere umurongo umwe tugiye gusorezaho, Matayo 12:21. Abasuzugura Mwuka Wera nicyo cyaha kitababarirwa. Yesu ashimwe cyane. Nk'uko Yesu yagiye agasiga imbaraga ze muri Mwuka Wera. Mwuka Wera ni we wenyine ushobora, umuntu utagira Mwuka Wera mu buzima bwe ubwo ntawe aba ahuriye n'Imana. Kuko iyo umaze kubatizwa, iyo umaze guha ubuzima bwawe Imana, ikintu cya mbere kigaragara mu buzima bwawe nk'uko Yesu amaze kubatizwa, umwuka w'Imana yamanutse kuri we. Nk'uko twabisomye mu gitabo cy'abahanuzi, na Yesu ageze mu rusengero atangiye kuvuga ubutumwa, aravuga ngo afata igitabo cya Isaya 61 ngo arabumbura, aravuga ngo umwuka w'Imana ari kuri njye kugira ngo mbabwirize. Ntabwo wabwiriza utarimo umwuka w'Imana. Kugira ngo mbwirize imbohe umwaka wo kugenerwa n'Imana, nta gitangaza uzakira kitavuye ku Mwuka Wera. Ari nako nanone muri iki gihe cya none ngo hariyo abasuzugura Mwuka Wera, ngo icyaha rero kitababarirwa ni icyaha cyo gusuzugura Mwuka Wera. Mwuka Wera akora mu buzima bwacu gute? Mu buzima bwawe bwa buri munsi. Hari ijwi uzakira ariwo bita mutimanama, ijwi ritumvwa n'umuntu uri iruhande, ijwi rikumvisha ikibi n'icyiza. Igihe cyose uzaba ugiye gukora ikibi, uzumva ijwi rikubwira ngo nyamara iki kintu kihorere. Igihe cyose uzaba uri ahantu hadatunganye, uzumva iryo jwi rikubwira ngo nyamara iki kintu ugiye gukora ni iki. Ni amahitamo yacu umuntu ahitamo kumvira Mwuka Wera cyangwa akarore. Ariko ibyaha byinshi dukora tubikoreshwa n'uko dusuzugura ijwi rya Mwuka Wera, ariwo bita abisi babyita umutimanama. Ariko abari mu nzu y'Imana, abana b'Imana, tugira Umwuka Wera. Iyo ugiye kurwana uba wamaze guhura n'ijwi rikubuza ntukore iki, ariko ukarengaho ukabikora. Ikibi cyose gikora uba wagihuye n'umujyanama. Bibiliya yavuze ngo abantu batumvira Mwuka Wera, kuko wumviye Mwuka Wera nta mistake wakora. Haleluya. Ariko iyo wayobowe na Mwuka Wera, ni naho Bibiliya ivuga ngo abayoborwa n'Umwuka w'Imana ni bo bandi abana b'Imana. Yesu ashimwe cyane. Mwuka Wera rero ni inkomezi yacu. Mwuka Wera ni wo mujyanama wacu. Mwuka Wera ni we mbaraga z'itorero. Mwuka Wera ni we uzatumurikira, ni we uzatwigisha aho tuzaba confused. Noneho ijambo nsorejeho ry'iki gitondo ni ijambo riri mu Baheburayo ibice 30, Abaheburayo ibice 4:16. Abaheburayo ibice 4:16, hadusomere. Wahabona? Aha. Amen. Ngo mwegere intebe y'Imana mudatinye, kugira ngo no mu minsi y'amakuba, no muri cya gihe gikomeye, mu bihe turi gucamo isi iri
guca mu bihe bikomeye ibihe by'intambara turabyumva hirya no hino ibihe by'ibyorezo twarabibonye ibihe bikomeye isi biruzuye mu miryango biruzuye mu buzima biruzuye ngo ariko ngo twegere intebe y'Imana twegere urusengero kwegera mu rusengero ntabwo ari ukuba mu rusengero gusa ni ukuza kumva no kumvira ni ukuza maze ukaba inshuti y'Imana ukumva usumbira Imana mu gihe cy'amakuba azatabara Yesu ashimwe cyane rero niba dushaka kwaccessinga imbaraga z'Imana n'ubutabazi bw'Imana kurindwa n'Imana no gukomera kw'Imana reka twegere intebe y'Imana haleluya umutima wawe utegeke kwegera Imana reka duhaguruke twese haleluya Imana ibaho umugisha kuba mwateranye uyu munsi wa none Uwiteka dufiteho umugambi nubwo twumva mu isi ibikomeye cyane ibiteye ubwoba nubwo amakuba n'ibibazo bigenda bidusatira ariko ubuhungiro bwacu ni ukwegera intebe y'Imana bana b'Imana ntawe utari mu ntambara ntawe utazahura n'intambara haba batubanjirije abakiranutse n'abatarakiranutse bahuye n'intambara ariko ubuhungiro bwacu ni mwegere intebe y'Imana ngo kandi uko murona ubuzima busheho gukomera ngo ariko musenga cyane Megera Imana, Imana mu mutima wawe. Imana igire iya mbere mu buzima bwawe. Itandukanye n'ibiturangaza. Ukubona bikomeye ijya kuvugana n'Imana. Igakumvira umwuka wera. Tangira gushaka umwuka w'Imana kuko niwe wenyine. Wenyine. Mose yahuye n'intambara. Umwana w'umuntu atamu. Ubwoko bw'Imana. Abayisraheli bababaye imyaka 400. Ariko ibanga ryarimo. Ari bene wabo wa Yesu. Ariko ibanga ririho. Ryo gukira igihe cy'amakuba. Ryo gukira igihe cy'intambara. Ryo gukira igihe cy'ibyorezo. Ryo gukira igihe cy'urupfu. Ni ukwegera intebe y'Imana. Kandi kwegera intebe y'Imana. Ni umwihariko wawe. Ni cyo utazajyana. Ntabwo ari ikintu uzajya umugabo azagikora ku giti cye umugore abikore ku giti cye umwana abikore ni umwihariko wawe wa wenyine mwami Imana tugushimiye kuba wabanye natwe tugushimiye iki gitondo cyiza kutwigishije kubwo urusengero data ndakwinginze ndagusabye ngo ugume kuduhishura icyo twize kuri uyu munsi wa none twize yuko mu rusengero niho harimo umwuka wawe umwuka wawe wera Data yo twaje ku ihema ry'ibonaniro umwuka wawe wera aba muri twe akinjira muri twe tukamusohokana akatuneshereza akabana natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi ndakwinginze ndagusabye ku bwa buri wese waje ahangaha iki gitondo data ubwo bagiye gusohoka ahangaha data ubuzima bwabo muri iki cyumweru cyose guhera ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa nyuma data ubwo tuzongera guhurira ahangaha kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu uzagaragare mu buzima bwa buri muntu umwuka wera wabera abarinzi abarindi bo bari mu mirimo abarindira abana abarindira imiryango yabo abarinde mu byo bakora byose maze mu gihe gitaha bajye bahagarara habazanye amashimwe nk'uko abayisiraheli bazanaga amashimwe n'ibitambo n'amaturo kubwo kurindwa nawe bakabikora buri munsi na buri mwaka urakoze data gukomera kwacu ni wo byiringiro byacu reka amahoro yawe ubuntu bwawe n'imbabazi zawe zibane na buri umwe wese abizera mwese mumvuge ngo amen mukomere mbese amashimeshi cyane kandi mubobere mwifuzanye amahoro y'Imana mwakoze guterana